Burundi ruhande kuba iriho simpuho yagiriwe n'amateka nibihe yanyuzemo nuko ibimerita hari impamvu rero izakomeza kubaho yagambanirwa yakwinjirirwa yagira gute ni ibintu bigenda igihe gisubiza ane nacyo kizajya ari buryo iminsi iri iminsi uko igenda igi imbere ibintu bigenda bisobanuka kandi amateka ntabeshya sibyo byibise nyine iminsi kwerekana kandi n'isi n'ibintu bikunze ariko ngiye ko ari bya none twategereje igihe kinini ko umva mbabwire ngiye ukuntu iminsi iri imbere cyane bizava muri reyo byose urumva ibyava muri reyo byose nge si nyifana siki nge yo nabyakira uko bimeze kuko Rayon Sport ibintu byagiye habamo impinduka nyinshi utanatekerezaga ukajya kumva kumva uyu wamukuyeho uyareguye uyaragiye byagiye bibaho guhera kuri banama kana bande bayobora benshi bagiye babwira ko zagiye zibakenesha n'ibiki byose ariko icyo nshaka kuvuga ni kimwe ntago uzafata abantu bane cyangwa batanu nabo batarimo kumvwa nabande ahubwo habaho gusansibiliza hakaba hanabaho no gusinyisha abantu batari nabareyo ni murangiza bose ngo bamfate mu bashyire muri kadiri imwe simbyanze hariho bareyo batabishaka banabyumva bakavuga bati iyaba yavagaho hari na benshi banampamagaraga nk'ubu hari nk'abantu nka bane cyangwa nka batanu bampamagaye baravuga ati ariko uwo Sadat uvugira muhuriye he kwanza ariko ngiye nkabanza nkamubwira ndabana n'abasobanurira ngiye nabwiye ni Sadat simuvugira ariko ubanza dukurikize n'amategeko niba Sadat yatuye n'amategeko ntago azanwa kubitwe hari ikindi cyakabiri nta kintu na kimwe mwamushinja kugeza ubu ngubu abandi baje barakora wakira munaniro ngo muvuge ngo byagenze gutya ni mwitonde rero abanza arangize manda ye cyangwa amugana inteko rusange yabo nibizaho izaterana bakavuga bati twebwe ibintu tubishaka n'iki byose bikanyuramo ibyo ni icyaba ariyo zamwikuremo cyangwa bareyo ibyo babikora ariko ibyo ngibyo sacya cyo gutuma urandikisha amafani kerebe uragenda ubikora reka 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 niyo nzira nyine iganisha ku nteko rusange idasanzwe yego ikintu gihari rero niyo mpamvu ibintu ntibizatuma ariko nk'uko Taifari kinavuze cyiza ubundi umuntu inzira yanyuzemo ajyaho niyo anyuraho avaho ubwo rero babwire ko bari bayobye oya izakoreshejwe zose hari abarimo kuyoba izakoreshejwe zose zageze yaratowe abamutoye ni bamufiteho ijambo none se kuki nyine habaye guhubuka hakajyaho niba babona amerita bamugumise niba babona atamerita niyo mpamvu nyambwira abantu ibi ino kese ntizateranya abantu burya yarabateranije maze guca menshi abantu nyine ariko nugutareba kure hari abafana bariyo barara bariya bavuga ati ikipe ko kuzongera umwe ariko nugutareba kure nyine ariko kutareba kure ntabwo uri umuntu uri bumwereke umukino metero ariko ikirometero kimwe nta kizeramo mbanze nkwibutse ikintu kimwe uribuka Olivier aza gutoza Rayon Sport bose bari hamwe nta shyamba ryari hari umuntu ugiyeho hari bamwe baba batamwiyumva bo batanamushaka niko imeze niko iteye niko yamye ari nayo mpamvu mvuga inti Rayon Sport ahubwo ziriya mbaraga zabo batatanye bo bazishyize hamwe niba ari perezida watowe wagiyeho bose bakaza bakamushyigikira bakamufasha Rayon Sport yakomera birenze uko umwe yaje havuka ishyamba ariko washyigikira umwe urimo kubwira ko wibaza impamvu bose bagenda kuki bose wenda cyangwa se kuki izo mbaraga zitatanye kuki ya abenshi kandi atari wenda ari bo bagenda kuki bamwanga kandi kuki benshi bamutererana kuki bamutereranye abenshi kuki bagenda ntabwo ari we kuki ntabavamo ngo baza vuba wowe ndakubwiye ntabwo ari Sadat gusa niba unyumvishije neza nibyo nakubwiye ni ibintu bimaze igihe ni ibintu bimaze igihe ejo bundi nabikubwiye kuvuga Olivier aza ariko sicyo ni kuvuga iyo mpamvu wavugaga ibi bintu byose ni porosesi wamugane ukareba kuki biri kuba huti oya ahubwo niyo tageti kugenda bipfuba ikintu njye nakwibaza ni kimwe ikintu nibaza ni kimwe urebye tutitaye ku bipfuba cyangwa se ibikorwa huti huti kigaragara ntabwo mu ikipe ya Rayon Sport harimo kuvuga rumwe ntabwo arimo kuvuga rumwe kandi ikikango bimeze bite ikikango cyabayeho ni cya gihe ari nabyo tujya tuvuga kubyina mbere y'umuziki ntabwo ari byiza hari abantu bagiye babyina mbere y'umuziki batangaza amagambo babonye bikomeye bazi ko byarangiye bamuhiritse babonye ko noneho ibintu bigize ubwo urumva ugiye kubuza umukinnyi kujya celebra ngo asatse icya mbere bari bumwishyure bakarenzaho ntabwo nta cyagiyemo kwiteye wishimira igihe iyo userebuye oya ushobora gusebura kigiyemo ubwo bakakishyura bakacyanga ahubwo ariko nanone hari igihe ushaka gusanga nka kaseti uri kubyiniraho ifite irimbo ebyiri wenda uwa mbere akabyina iya mbere nawe ukabyina iya kabiri iya kabiri ikaba izarangira nayo ntarengwa ikomeje iyi filime wayitondeye ko sitarine ishobora kuba ifite n'amasite menshi kugeza ubu uri mushaka mu kibaro hasi ubungubu
biroroshye Lyon Sport nabayirwanya bamaze gutsindwa ishure byiri amasigaye none hiya gatatu yo niyo kuba ni iya gatatu izaza niyo gucecekesha niyo kuba cecekesha noneho barebe neza kandi bari abantu uribuka ko bamwe muri bo bageze gufungwa bazira ibya byinshi bitandukanye ndagira nakubwira ngo ntagarinde kiriyaje bari bateje nanone akavuye ku bibuga ibintu birakomerega bibigaragara ariko si yo narere bakavuga ati iyo nare ni muyivuge ni iyi nimba turamategeko ni iyi kuko ngiye amategeko ushaka gusanga rizitoni yego nge ni nani ko ugasanga rundi muntu umubwira uti genda komeye nawe ntugira impunge nge hari rinde se nasaka ari ejo y'amategeko umuntu niba hari muramuzi mwese mujye mwemera ari ejo y'amategeko ari ejo y'amategeko kandi amenye ko ntagahora gahanze umva mujye mwemera ariko icyo mubaza rije mujye mwemera uwo muntu ariko gihari cyo nige kwabwira yego Staline yari umusoviyeti Ubura ni nkawo watsinze ntambara kabiri cyo. Staline ntaho bihuriye no kwa. Yavuze ikintu. Ki yese ki? Aravuga. Iyo ni history wigisha. Yavuze ikintu aravuga cyagiye Hitler yamwatatse aravuga ati komause ni gute Hitler n'abajenerali be barimo Henze Guderian wari ufite ibifaru barimo Marshal Gering wamanuraga ibi bintu mu kirere by'indege barimo ba n'abantu benshi cyane bari bamuteye. Aravuga ati nta bamenye ko nta utsinda mpeple ina abantu bashyize hamwe ari benshi uyu munsi rero cyo shatse gusobanura bivuze ko niba Sadati adashyigikiwe n'abareyo babafana nyirize banzu bareke ntunte mu mizamo niba adashyigikiwe n'abareyo niyo waba ufite intari kuri hejuru niyo waba ufite iki bakuganza ku kintu cyabo ku mpamvu yabo nziza niba ariko kandi nanone bamushyigikiye kuko harabagira gutyo ukabona nka message ijana hari nk'eshanu ziraje zimushyigikiye hoya ahubwo ijana nizo zimushyigikiye kuko ndavuga izo nsomo zisoma ni ukuvuga ngo nanone niba ashyigikiwe nabo bataramo abaturage niyo wazana amabuye bita karuborandumu ni amakorano akabuye kamwe kangana n'iyi microphone kugaterura ko turaha twese nitwagashyigwa ni icyo mbona ariko ngiye icyo mbona rero reka mba nshaka kuvuga ibintu nkabishyira ku mugaragaro Claude muhawe n'Imana Fazari Zenobingo muhawe n'Imana muhawe n'Imana Jean Claude Fazari mu bantu kanga nge ntago mba ndimo unyandikira ubutumwa umbwira ngo uranyiyamye icyo mvuze nicyo niba wumva bitakunyuze ujye mu mategeko arakwandikiye eh rero iyo mbwira ngo ndakwiyamye ngo uranyiyamye purukwa Komaoze. Ese Claude kwa tatukanaga bije bite? Ntabwo atukana. Oya niba yimwandikire. Claude niba hari umuntu. Oya njewe udatukana ni Claude. Abimuvugira. Ndimo ndakotinga tujye tayivavuze. Kandi ni muri telefone ntago ari muri. Aramubeshye ko Claude imyaka tumuzi yose. None se ndamubeshye. Yigeze atukana. Ubuso ubutumwa ntaganutse. Ntaganutse ntago ari ugutukana ariko ni ugukanga ngo ewana ngo ndakwiyamye turaziranye menye ibyawe wangu. None se urambwira ngo uranyiyamye unyiyamye nari naza kugusaba ifunguro nari twari twahurira he ariko rero ahubwo wowe igisambu kiniramo ariko nabanza amenye ikibuga kiniramo niba gifite peruze cyangwa ari amabuye njye nicyo ngomba kumubwira nta kintu ariko korode cyo mvuga njye mushimira cyo burya abantu bagutoye bafite umusaba kugira ikizere ni witwa kuri abafana ugomba nyine kujya muri site yabo n'umushaka mu kubitike imvura ibanyagire musa yaremeye ntiyageze ikanano ariko yaremeye ajya imbere y'ubwoko bw'Imana niba ari aho imvura ibanyagira niba ari uguca mu mazi batarasa akajyayo mpaka ariko y'abantu niwe washyira bundi ubwawe si wowe wavugaga ngo amafaranga wa muhango nayo ikinga agenda ngo yangize nanjye wowe wabivugaga ubu noneho ubonye ko noneho ubundi bikora ngo nicyo ko azahembera njye nta kibazo mfitanye na Claude yongera byumvise namutinya wenda ngo ndihohora ikibazo mfite ni kimwe ni gute ushobora kuba uri niba yari kwidekarara akavuga ati njyewe mbivuyemo si muri inyuma cyangwa singize gute ariko umuntu niba ugiye kumugaragara sinkwiyimbiye warabyivugiye ikindi cya kabiri amakuru ahari njyewe mfitiye gihamye urumva mu bantu bagenda bandikisha abafana ayo ndayo yaze n'ubu nayahagararaho njye narabibabwiye ariko hari n'abandi bafana bo bashaka kwiyandikisha nareke kuba yagenda agasanga abafana wenda bandika ariko hari n'abandi bafana bo bati ntibi duhagaze ariko abareye ubwabo nibo bisenyera ikipe abareye ubwabo nibo bisenyera ikipe iyo batangiye ngo amafani krebe iyo batangiye ngo ibiki iyo batangiye ngo baranyura aha iyo batangiye ngo baracanga nibo bisenyera ikipe icya mbere n'ubu ngubu amategeko yo arubahirizwa kandi agakurikizwa ibintu byose bagiye batega yarabisimbutse umutego wa mbere yawuvuyemo
uwa kabiri bakubiti harebe inzega nimwubaherera ahubwo mumukurikire ugendere umufano utabona umusaruro mu kibuga rega ibyo ntiwabimubwira ibyo ngibyo reka nkubwire none se reka nkubwire kare niba abona bake banje nawe kubwiye ngo abona bake babitegura bameze neza bari kwancana bategura sezuzita ikipe ya Rayon Sports Magingo ya twe ntago twanzira ibyo gukemura ibibazo wenda mu nzego zo hejuru ariko ntabwo abona ikipe iri ku isoko ariko abona ibibazo bikemuka none se umufano ugira ngo ibyo byashaka kumenya bikubera yiri ariko bategereje bategereje wenda niyo neko rusange bavuga wenda bakazareba kimwe gusa bakareka kubyina mbere y'umuziki ega tayi nta nubwo ari ikibazo ari kumwe gusa izo niye he mpamvu bo bashaka kumwe gusa iyo niyo wakwibaza abo nibangaye abafana bo barahari tayi nibangaye ariko tubwire ni benshi nibangaye zababona uyira ngo tuvuga ngo abangaba bari kwandikisha reka mbabwire kuko urwango mufite wa sadata we ntarwo wimpumva nepo ubu ngubu wowe njewe nshobora kuza nka okay simfanare ariko ibyo ibyo byose ntago nagenda none ngo nje kwirundura ngo nje kwisenya cyangwa ngo ngendera kuri ku bitekerezo by'abandi bantu bashaka gusenya ari byo cyangwa ntago byimo ugira ngo umuntu uvuga yahisenya yisenya ugira ngo abafana umva ntago bese niba ushaka gukora iryo janisha uzaca mu bravo bafana utwere kuti mu bafana ba Rayon Sports baraha abashaka kumukuramo nabo ariko uzagenda uca nahantu ufata umuntu utisinya muhi bihumbi bibiri cyangwa igihumbi uvuge ngo numufana wa Regis ni nayo mpamvu abantu bari kubabuza ku generaliza rero mwivuga ngo abafana ba Rayon Sports bose bimaze kugera muri fan club zirenga 2020 ingaha rero urumva ko umubare ni munini ngaho nyine ni batubiza iyo nteko ni po rero ibyo akubwira nibyo umva nkubwire Rayon Sports n'umwaka ushize wasangaga nka fan club imwe yarigize ingunge irwanya ubuyobozi ukumva barana kubwira ngo president tumushaka ari nka fan club imwe runaka zibaho buri gihe hashobora kuzimwe cyangwa kaza fan club ebyiri muri fan club hafi 40 za Rayon Sports rero wivuga ngo abo bantu bose ngo ni umujumwe ariko cyo ntabwo abantu bose bari kugendera umujumwe ariko nabahari bafite impamvu bari kurundi ruhande kuba iriho simpuho yagiriwe n'amateka nibihe yanyuzemo nuko ibimerita hari impamvu rero izakomeza kubaho yagambanirwa yakwinjirirwa yagira gute ni ibintu bigenda igihe gisubiza ane nacyo kizagira ari buryo iminsi iri iminsi uko igenda igi imbere ibintu bigenda bisobanuka kandi amateka ntabeshya si byo byibise nyine iminsi kwerekana kandi n'isi n'ibintu bikunze ariko ngiye ko ari bya none twategereje igihe kinini ko umva mbabwire ngiye ku iminsi iri imbere cyane bizava muri reyo byose urumva ibyava muri reyo byose nge si nyifana si iki ngeyo nabyakira uko bimeze kuko Rayon Sports ibintu byagiye habamo impinduka nyinshi utanatekerezaga ukajya kumva ukumva uyu wamukuyeho uyareguye uyaragiye byagiye bibaho guhera kuri bana amakana abandi bayobora benshi bagiye babwira ko zagiye zibakenesha n'ibiki byose ariko icyo nshaka kuvuga ni kimwe ntabwo uzafata abantu bane cyangwa batanu nabo batarimo kumvwa n'abandi ahubwo habaho gusansibiriza hakaba hanabaho no gusinyisha abantu batari n'abareyo nimurangiza bose ngo bamfate mu bashyire muri kadiri imwe simbyanze hariho abareyo batabishaka banabyumva bakavuga bati iyaba yavagaho hari na benshi banampamagaraga nk'ubu hari nk'abantu nka bane cyangwa nka batanu bampamagaye baravuga ati ariko uwo Sadat uvugira muhuriye he kwanza ariko ngiye nkabanza nkamubwira ndabona nabasobanurira ngiye nababwiye ni Sadat simuvugira ariko tubanza dukurikize n'amategeko niba Sadat yatuwe n'amategeko ntabwo azanywe kubitwe hari ikindi cya kabiri nta kintu na kimwe mwamushinja kugeza ubu ngubu abandi baje barakora bakira munanira ngo muvuge ngo byagenze gutya ni mwitonde rero abanza arangize manda ye cyangwa amugana inteko rusange yabo n'ibizaho izaterana bakavuga bati twebwe ibintu tubishaka n'iki byose bikanyuramo ibyo ni icyabo ariyo zamwikuremo cyangwa bareyo ibyo babikora ariko ibyo ngibyo santa cyo gukima urandikisha amafani krebe uragenda ubikora reka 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 niyo nzira nyine iganisha ku nteko rusange idasanzwe yego ikintu gihari rero niyo mpamvu bino bintu ntibizatuma ariko nk'uko Taifa ari kinavuze cyiza ubundi umuntu inzira yanyuzemo ajyaho niyo anyuraho avaho ubwo rero babwire ko bari bayobye oya izakoreshejwe zose hari abarimo kuyoba izakoreshejwe zose zageze yaratowe abamutoye ni bamufiteho ijambo none se kuki nyine habaye guhubuka hakajyaho niba babona amerita bamugumise niba babona atamerita niyo mpamunyambwira abantu ibi ino kese ntizateranya abantu burya yarabateranije maze gucamenyesha abantu nyine ariko n'ugutareba kure ngano mu rwego abafana bariyo barara bari bavuga ati ikipe ko kuzongera umwe ariko n'ugutareba kure nyine ariko kutareba kure umuntu ntabwo uri umuntu uri bumwe ariko ikirometero kimwe nta kizera mbanze nkwibutse ikintu kimwe uri uka Olivier aza gutoza Rayon Sports bose bari hamwe nta shyamba ryari hari
Bonugwa hari ho umuntu wanavuze ati ngiye kusagaruka no kukibuka. Ngo nigiye yo sport buri gihe. Umuntu ugiyeho hari bamwe baba batamwiyumva bo batanamushaka. Niko imeze niko iteye niko yamye. Uziko ne yatwa champion. Ari nayo mpamvu mvuga intiri yo sport ahubwo. Ziriya mbaraga za